Ah, yes. Jose. Salam. Duramo. Azuba muragabona gute? Kagarigo. Nareba ko ya tekinika ngo rero ko bizakunda. Ese ubuye biravamo. Ndanga rwo tubwire kuki. N'urugendo nkoze rero bari rurenze kwera. Reka. Ariko njyewe ari mfite agatekerezo nje nuhanye. Pe. Je nari mfite agatekerezo kagira kati. Se ntago twashaka ukuntu twabona imirimo ndabizi twese ntaho tutashakira ariko byanze kuva. Rero nari mfite agatekerezo niya hari wabasha kuba yaba nka pasiteri ubundi tukareba ukuntu inzu yawe ntaguciye mu ijambo hano hari neza rwose ku buryo abantu bahabyaza umusaruro cyane rero byumva inzu ni yawe betubwire niba ijambo ry'Imana rimeze nk'imiri jisho Kristo murafite Yesu ndayifite abakristo muri abavuga abantu byaje nabo nabo nakombeka kandi wese muzanye n'abandi abakristo bo ni benshi cyane inzu ndayibemereye ariko mugende muzana abayoboke mureba abazazana kandi afite akana ese si cyo cyambere ndumva inama ari yakire ewa kabisa muri komereza tekerezo cyo nicyo nta nakantu tumwe akana tuzakanga ubutaha reka tubanze tuyabavomemo sawa tukote oye amafaranga turayariye wabaye ibyana biba bifite ibitekerezo bya mukwiri kuri kwerekana ngo ziniyi niga yindi ni amaneri yo waze umva hano hari ibitipe mane bimaze kumbwira akantu k'ubwenge bashaka dushinga itorero mane ariko nyine turabanza dukora icyumba cy'amasengesho hano iwanjye ubwo nawe washaka uko ukora mobilisation ukazana abakirisitu tushona poweri waze Haleluya. Bavandimwe dusangiye kuyobora intama za Kristo. Haleluya. Ndifuza ko dukomeza umuhate wo kuyobora abantu inzira igana mu ijuru. Amen. Iryo jambo. Amen kabisa. Kandi ndabashimira ubwitange mufitiye umurimo w'Imana. Ibamera umugisha. Ibamera umugisha no kuri kw'Imana. Nifuza rero ko twakwitanga tukabwira abakristo bakitanga tugakora umurimo w'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Mu biseke harimo ibyo kurya n'ibyo kunywa. Amen. Buriya umushumba atungwa n'intama ze. Kandi akama izo aragiye. Haleluya. Reka rero twumve pasiteri w'urubyiruko icyo yaduteganyirije uyu munsi.
Haleluya. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Vuze haleluya. Nitwa Pastor Rukwaya, nkaba mfite bagenzi banjye dufatanyije uyu murimo wo kuyobora intama za Kristo, ari we Pastor Joel na Pastor Rwabugira. Haleluya. Abashyitsi badusuye ntiriwe mbahagurutsa, ndabizi ko murimo mwicaye, mugubwe neza kandi muraba umugisha. Haleluya. Nizere ko nta waje imbokoboko mwese mwazanye ituro ry'ishimwe. Haleluya. Aka kanya tugiye gushima rero, nagira ngo nsabe Nzabandora na Muroronkwere begera imbere bashime. Amen. Haleluya. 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 Imana ishimwe cyane. Nitwa Nzabandora Justin. Nari maze iminsi mu rugendo rw'ubukwe bwanjye. Amen. Gusa muri hangana madamu ntago yashoboye kuboneka. Ubwo ninjiri buze ko ndi hano muhagarariye kuko ni urubavu rwanjye n'ubundi. Amen. Kubw'ibyo rero narinje gushima Imana, nakundanye na Muroronkwere, twabanje turamenyana, tuza gukundana, tugeza n'igihe cyo kuza kupanga ubukwe, turabipanga. Imana ibana natwe muri urwo rugendo kugeza igihe ubukwe bwabereye mu cyumweru gishize. Rero nari ngarutse hano kugira ngo nze gushima Imana ku byo yankoreye muri urwo rugendo rwose, kuva bitangiye kugeza ubukwe bubaye kandi bukaba neza. Haleluya. Rumva ari ibyo, ariko hari akantu nabageneye ku rusengero hano. Igihe cy'amaturo ndaza kukabagaragariza na. Imana ibaho umugisha. Ishashimwe. Haleluya. Nzabandora arakoze cyane basore namwe nkumi. Nzabandora arabatinyuye, namwe turabategereje. Haleluya. Haleluya. Mumfashe twakire Pastor Rwabugiri, nawe agire ijambo ry'Imana yabageneye. Haleluya. Yesu ashimwe. Nkuko mugenzi wanjye Pastor Rukwaya yababwiye, nitwa Pastor Rwabugiri. Nanjye ndi umwe mu bagize itorero Tugana Siyoni. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndashima Imana ko turi bazima, ndashima Imana ko mbona itorero murakeye mumeze neza. Kabura rwose intama murakeye cyane. Hari ijambo mfite rero numva ushaka ko twasangira. Imana yashyize ku mutima ijambo rivuga turi mu isi y'ubuhenebere muri kino gihe. Bavandimwe, abantu basigaye bagira inzangano, ugasanga umwana arica nyina, wasanga se aragambanira abantu, ugasanga mbese ni ibintu bikomeye. So nkaje nka pastor ndashaka ko byibuze nafata urubyiruko nkame nkababumbira hamwe, tukajya tuganira ku ijambo ry'Imana, tukabyumva bikaducengera kugira ngo tubashe kugendera mu nzira igororotse. Haleluya. Haleluya. Umurimo w'upasiteri urakomeye. Umupasiteri urakomeye. Buriya harya mujya mutubona mukagira ngo twarasaze, tuba twarasaze kuko buriya nimugoroba za saa 12 ubwo mwe mureba za televiziyo, mureba za hwaranga, za filime za nyakoya zaciye ibintu. Twe tuba turi muri Bibiliya turimo dusenga kugira ngo umwanzi Satani ataza akadutwara abantu. Haleluya. Haleluya. Niyo mpamvu rero bavandimwe, imbere y'Imana na ahantu heza cyane. Hari n'akarimbo kajya kamfasha rwose, nshaka ko turirimbana mbere yo kugira ngo bagezeho ijambo. Nako mu gitabo karimba ngo Mwijoro imbere y'Imana bituma numvugira n'umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Yuko izina ryanjye riri ku mutima we,
ugandafata mwanzi wamuyirukanaho. Haleluya, haleluya, amen. Bavandimwe rero tugiye kuvuga ku ijambo, n'ijambo rikomeye, sinzi ko muri buze kuryumva, ariko reka beza twasa nk'abaganira mwumva uburyo wenda umurimo w'upasiteri ukomeye. Nigeze gufata indege, reka mbaho ubuhamya butoya. Nigeze gufata indege njya muri Israeli, ngiye kureba hamwe umwami Yesu bamubambiye bakanamuhamba. Ndagenda ngeze hariya za Nazareti ku misozi hejuru, ngiye gusenga kugira ngo umwuka wera mpishurire. Nuko mpura n'umukuru w'abadayimoni witwa Beelzebuli, twaraniganye turajwibagurana, ariko kubw'imbaraga nari mpagaze z'Imana naramutsinze mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Ndakomeza ndabasengera hose mwumva twagiyeyo, ubu rwose nta kibazo. Rero ndahakanye muri isange cyane ahangaha ni mu rugo kwa data. Ngiye kubagezaho ijambo, ni ijambo rikomeye, cyane kuryumva, kuko muri no minsi abantu banga amafaranga yarabuze, ariko yaranabuze. Ariko nubwo yaranabuze, ntabwo wabura yuha Imana yaguhaye umwuka w'ubuntu. Ntabwo wabura amafaranga yo guhereza Imana iguha akazi ukagenzwa kuri amafaranga ntabwo wabura ikintu yiturira. Kandi cyambere nuko muyiturira n'umutima ukunze. Ikindi nababwira, buriya business mu Mana niyo nziza cyane kuruta bino. Uriyo ufata miliyoni n'urugero, ukagenda ukayishyira wenda muri boutique n'urugero, ukagenda ugacuruza ariko ugasanga hasigamo amajyane n'umunyu, warahombye, sibyo? Ariko Imana iravuga ngo, ijambo ryayo riravuga ngo nimuze mungeragereshe icya 10 n'amaturo, murebe ko ntabaho umugisha mukabura aho mukwiza. Haleluya, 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 amen, haleluya, amen. Kandi kintu nababwira, niba wenda tuvuge ni nka business n'urugero, umuntu aguhaye miliyoni ukajya umuhereza 100,000, haleluya, amen, mukajya umuha 100,000 by'inyungu. Ejo akabona ukomeje kubikora gutyo, ejo yavuga ati umuntu akora neza akagona 5,000,000 kugira ngo nawe ubashobe gutera imbere. No mu Mana rero, kwa kizi ko turi abanyabugugu, yaravuze ngo mu byo mbahaye mu bimwe kimwe cy'icumi. Ariko nkamwe wenda nk'abantu muzi ubwenge, mushobora gutanga n'9 ku 10 kugira ngo mugerageze Imana. Niba wenda Imana yaguhaye miliyoni ukayibuhumbi 100 ikaguha wenda 5,000,000, uyihaye 900,000 yadiguha 5,000,000, sibyo se? Kalisa nibyo. Nukuri rwose. Rero mukure ubuntuze ubugona mu mufuka. Muvana ubugona mu mufuka, ubundi dukore umurimo w'Imana, mu nzi y'Imana harimo ikintu cyo kurya n'icyo kunywa. Ibintu by'impiri bubyivanemo, kuko byose ni Imana ibiduha. Mwese nta muntu wagira ikintu yimari. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ikindi ndagira ngo mbabwire, ijambo ry'Imana riravuga ngo buno bukire bwo mu isi nta kintu bumaze. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umukire kwinjira mu bwami bw'ijuru birarusha kuruta uko ingamiya yakwinjira mu mwanya wa kano kantu. Ingamiya murabizi? Ingamiya ingana nk'inka, reka tuvuge inka. Wenda ingamiya ntabwo mwazibonye, ngende nagenze hiyo za Nazareti nagenze. Ingamiya inka wayicisha muri kano kantu mureba? Birashoboka. None ibyo bintu ubwo iby'Imana ivuga by'ubukire na amafaranga na amazahabu n'izo modoka n'ibindi nk'ibyo byose mwabizanye mukabishyira aha ngaha tukabiturira Imana kugira ngo mukatishe itakijya mu ijuru. Ibyo kibazo gihari. Haleluya. Ubwo mvuze ku mafaranga tabizi yarabuze, ariko ni ukuri ewana mu gihugu mu bigenda mugerageza Imana nayo ibakorere byinshi. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Tugeze umwanya mwiza rero wo gutanga icya 10 n'amaturo, buri muntu ari wese, ariko muzika y'iryo jambo migerageje Imana ubusa, ni muyihe byinshi kugira ngo yibahe byinshi. Mugerageje byinshi, ufite inzu, ufite imodoka, ufite cyane ndabona pastor niranza ufite ibicwa ninja uronyije, ufite amatelefone, ntawe ufite telefone aho, ufite telefone nziza, ufite amafaranga, mwese mugunda ahangaha ngende mbibahambye ku Mana, hanyuma baho umugisha. Hari ikibazo di? Haleluya, amen. Ibintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibintu ni byiza. Ibintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe. Ibintu ni byiza.
ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe, ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe, ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza, amena ni Yesu wabikoze we turanezerewe, ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe, ibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe, amena, haleluya, amena, haleluya, amen, muri kwishima mu yacu, amen. sayibu kudaturuka Imana naguturi ndarigeza ku Mana kandi iguha Imana yaduha. haleluya, haleluya, amen. Yehova tugirire ntabwo ngiye ndatura mwamwita tuno turi nete nadukundaga ariko wowe tura Imana iragukubira karindwi ugira ikibazo ntuse ku isi udutwara tugura nka birindwi ntacyo turaduha Imana izatwara. Haleluya. haleluya, Haleluya. haleluya, Imana ishimwe cyane. Imana imbazwe. Nk'uko nari nabivuze rero ndimo gushima Imana. Ubu nari nabasezeranyije ko ndi buze gutanga ituro ry'ishimwe rihereza Imana kuko yankoreye ibikomeye ikabana nanjye mu byo nari ndimo byose by'ubukwe bikagenda neza kandi n'ubu nkaba mpagaze neza ndi muzima n'umuryango wanjye. Amen. Hagati aho rero nagira ngo mumpereze inomero ndi bushyire. Urashyira ku yanjye. Nashyire ku yanjye. Oya shyira ku yanjye da. Oya nashyire ku yanjye. Nashyire ku yanjye. Oya niba ubyanze twese turabungereza bashyire ku nimero ya pasiteri mukuru Pastor Joel. Nta kibazo. Tuvuga nimero nyine pastor. shyira kuri 07 07 98 98 40 40 347 347. Imana ibahe umugisha. Tusangire. amen amen. abo pasiteri Ikigusha Yaje se? Yaje. ntabwo arahagera Kandi yasomye. Yaje. yahageze. Katurebe kuri telefone ayo bohereje utaza kutugira. Oya reka turebe. iteraniro ribanze rirangira. Oya reka turebe da turareba. Oya reka turebe utaturira mu mibare pastor. Oya utatura turebe. Oya reka turebe ayo bakora. rebe derby y'abapasiteri Ibyo by'ibigusha. ni Ikigusha. Bakristo bavandimwe rero amasaha igihe kiragiye, igihe cyo gusubira mu ngo zacu kirageze. Ndabashimiye cyane rwose ko muri umugisha mwitanze, abatanze amaturo, abatanze amashimwe. Imana ibakubire kabiri, bakubire inshuro nyinshi, mbese umubare utabaho. Ibakubire ku buryo rwose muzaza mufite andi mashimwe. Ibakubire ku buryo muzaza mwese byibuze nka buno buseke buzura ni nka butanu. Ni ukuri rwose mbadamburiyeho amaboko kugira ngo Imana imanukire kubatabara kandi baho umugisha mu byo mukora byose. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ni ukuri rwose mujye muza duterane kuwa gatatu dufite icyumba cy'amasengesho. Nk'umuntu ufite ikibazo tuvuge wenda nka business itagenda neza yaza uzakora dusenga Imana kugira ngo akomeze kumererwa neza. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ni ukuri rwose mukomeze muze dukora umurimo twari amaturo. Nta kibazo naho ubundi karamerwa bukwa ni ibintu byiza mukomeze muze dukomeze dukora umurimo w'Imana. nari nkiri mu materaniro telefone nari nayituye nta kibazo ndi buze turi buvugane ku munwa n'ubundi ndayisigayo nta kanushaho gashyiremo n'umugisha w'Imana nayituye nzaba nshaka kandi Amen. ni Imana ihamagaye, ni Imana ihamagaye. ndagusanga mu rugo mukabera abayamusanze. Amen. Kuri rero ngaho dutahe kandi tukuge neza. ntawe usubirana ituro Ntawe usubirana ituro ry'Imana tarihereza Imana kugira ngo nayo ibahe umugisha. Dutahe rero murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Imana Amen.
ibyo twavuganye urabizi ndabahamagara murarwanira mu nzu yanjye ndigori yateho katimba we uragenda shimo kirangica utaduhaya yasukishije ngaho rero karaba ntabwo wanjye cyagize iyi nzu nta n'ubwirisho nigire urukwa ruburagaza rupindi niyandisha abigabo mu mpereza amafaranga mwinyambura mwabintunga mwinyambura n'agatsima uraduhaya